Umunsi wanyu w'abagore reka mbyoze none se. Ntabwo uyu munsi ni mpuzamahanga. Umva uyu munsi uragahora. Uyu munsi ntabwo kujya nirwaga ntuneko guhera ku itariki ya mbere kugera aho. Muraho kwa Ruhanika. Yego ko madamu Ruhanika kusa neza uraho neza mama Keve. Kusa neza. Iminsi myinshi n'amateta uraho neza. Twababuze. Mwari mwibereye hano ibiganirira. Nakuranganye rero n'imyenda wambaye nibagirwa kugusuhuza. Kuraje kuraje. Yaba yambaye neza ku munsi w'abagore. Wazanye intebe abashyitsi bakicara. Warabyibushye. Zanira intebe abandi. Amakuru y'iminsi ni meza. Reka bazanire udutebe mwicare mube mwumvira hano. Twakomanze ruguru hariya ngena mu mateta. Twagize ngo aratembere wenda yagusohokanye cyangwa wamusohokanye. Uyu munsi nawe yiyemeje kugakora. Kuraje rwose. Amateta ni mwicare. Murakoze cyane. Reka mbazanire akantu. Banguka banguka dore. Meze mute se? Turaho turashima Imana. Mama Keve. Sigaye urya iki ko? Mbese ko mbona wabyibushye urakwirwamo ra? Ndahakwirwa. Yarabyibushye cyane. Narabyibushye n'ibibazo wawe. Papa Keve ari kukugaburira iki? Twari tumaze igihe Ibyo mu bitaro. byawe birangara. Mbese Ubundi ntibaravuga. Yararwaye ibiki? Kari kararwaye malariya ariko mu karakize twavuye mu bitaro. Ese Ruhani? Ntabwo mu nzu ya supanete. Ruhani. Banza ugende urebe muri ya sakoshi ejo niriwe ngendana. Noneho urebemo amafaranga bagurire fanta. Aya masahani se? Nayo uraza uyoze. Njye se siko bigenda suzi ko mbikora njyenyine. Uyu munsi rega n'uwanjye. Umunsi w'abagore bagahoraho pe. Ihute ihute uragaruka ubisubiremo. Arya mama Teta wowe umwiye fanta. Mama Keve mwebwe. Mama amazi urabona ukuntu ungana sinyuma by'isukari. Wese narabyibushye. Naho mwebwe. Njye se si fanta oranje si ubizi. Arenga amafaranga ari? Ari muri ya sakoshi niriwe ngendana. N'ejo niriwe nyigendana ya yindi. Urayizi. Mwari mumeze neza se? Twari turi aho nyine. None se hari ibintu cyancana. Nanjye buriya n'umwe ariko umugabo nibyo usigaye bamugira. Ibiki? Ibihe. Kuba ari koza amasahani se ku munsi w'abagore. Erega uyu munsi ni uwacu. Uyu munsi ni uwo natwe kudamarara. Erega nanjye mpera ku itariki ya mbere nkageze ku ya nyuma umwaka ugashira. Uretse uyu munsi umwe wabonetse w'abagore nibwo mfashe. Reka tujye tuguhana kuko turi bakuru. Ibintu dusanze mu rugo rwawe ntabwo ari byo. Ariko njyewe ukorera umugabo uziko hari umuntu uje wundi atakuzanye. Ubundi se bino bisobanuye iki? Umunsi w'abagore, ku munsi w'abagore bivuze ko natwe twidegembya tukibohora tukisanzura. Umugabo bya byose yadutsindagiragamo nawe akabikora. Buri mwaka noneho ni ukubigenza ku munsi w'abagore. Niko bigenda rwose. Mbega Ruhanika. Ariko Ruhanika ko muri kumurengera. We ntabwo ari ukumurengera. Ko ataramfasha n'ikintu na kimwe. Kuva twabana mpera ku munsi wa mbere ntunekwa se njye nanjye kuzacika umugongo. None se ubundi uyu munsi ukumarira iki mu munsi mu mwaka wose umunsi umwe niwo uhita ukuruhura ibintu byose. Sharika mbwirire. Uyu munsi wamfashije cyane. Gabanya ibintu uri gukora ni ukwicira. Urabona ukuntu uri kugaragaza agatungo wawe. Urumva ari byo koko? None se wenda ndabyumva pe mushobora gufashanya n'ikindi gihe babashakanye barafashanya. Ntabwo mvuze wenda ngo ntagire ikintu azajya gufasha na kimwe. Kumubwira agasuzuguro ngaho si ibyo byumva ngaho ugira gute nyine urumva ari ibintu wagira ngo ni umukozi mu rugo wamugize n'umukozi ntabwo wamugira. Njye twasezeranye ko uyu munsi ari we urakora ibintu byose kuko mu minsi isanzwe ntajya amfasha. Ntabwo twabikoreye umuntu ashobora kubikora yabyibwirije bimuri ku mutima we ariko atari ngombwa ngo umubwirize gira gutya gira zana intebe gira ibintu byose ubu niwe wakoropye ubu niwe wakoze ibintu byose mu rugo cyane. Ahubwo muje bimwe yabirangije ko yafatirije yagiye kugura amakara afatiriza imbabura ni nawe uri buteke. Wicaye se cyangwa nicaye ahubwo ugetse akaguru kandi uri muri WhatsApp bimeze neza cyane wambaye neza wabaye umugore mbese ku munsi wanyu. Abo bagore ntibakugira izo nama? Oya. Ubu se twebwe ntitwubatse ntituvuye mu ngo ntisiho twazindukiye ntibari bari uruhande rwacu twateze turabagaburira. Ikigaragara wabona ni samutari umwana ryabona nta kintu kirakorwa kubera iki urahuricaye gusa ngo umugabo akoreye. Nyine byamunaniye yabikoze buhoro buhoro nta n'ibyo ashoboye. Umva niwe wameshe imyenda y'abana niwe uri bwoze ntabwo nayikugira. Umva nkubwire pe. Umugabo wawe niba waramumenyereje kuba wakoreye imirimo yo mu rugo kugira ngo ukomeze ubimenyereze wifate umunsi umwe umugaraguza agategura. Ikindi niba yemeye kuba yagufasha bibaho uko yagufasha wikomeze umubwire gutya genda nk'umutegeka. Tega amatwi tukugira inama nk'umugenzi wacu. Jya umenya ko umugabo ni umutware w'urugo, afite inshingano ze nawe ufite izawe, sibyo? Umugabo nawe ari uzajya kuhena mu masahane ngo yoze amasafuriya ngo akubura agira ati menya ko igihe kigera mugafatanya. Nimba akubwira ati shereka mufashe, ya nawe mufashe mukore mwishimye museka, sibyo? Umenye agaciro k'umugabo mu rugo, umuha agaciro. Wikwita kuri ibi ngibi ngo umunsi w'abagore, umunsi w'abari n'abategarugori ni ibiki koko? Aro sheri switi ruhanika. Ugeze hera banguka nkubwire akantu keza. Sawa.